rw'ikinyarwanda ruhatse ubuhe bumenyi? ururimi rw'ikinyarwanda ruhatse ubumenyi butandukanye, dore ruhatse byinshi udatuma byibagirana. Ibuka ko ari ubukungu n'umutungo kamere by'igihugu cyacu, ibuka ko ari ingobyi y'ubumwe n'umuco wacu, indimi ishami zidufasha kwihutisha iterambere. ururimi rw'ikinyarwanda ni umurage rusange ntagereranywa, ni ishingiro ry'agaciro k'abanyarwanda. amategeko agira umwanya w'imena mu ruhando rw'izindi ndimi zikoreshwa mu Rwanda. itegeko nshinga rigena ko ari rwo rurimi rw'igihugu, rukaba n'ururimi rw'ubutegetsi mu rwatubyaye. bityo indirimbo yubahiriza igihugu ihamya ko ari ipfundo ry'abanyarwanda. umuco wacu uraturanga, ururimi rwacu ruraduhuza. Ni bande bafite uruhare mu gutuma ururimi rw'ikinyarwanda rukoreshwa neza? abayobozi muri rusange mutwemerere kuvangavanga indimi bicike, ururimi rukoreshwa aho rugomba gukoreshwa kandi mu gihe cyarwo, kuko kenshi na kenshi benshi mu bageneye ibiganiro badasobanukirwa neza, bagasobanyaho kugira ngo basenyere umugozi umwe, bityo bigatuma batagera ku ntego z'abo bahaye ikiganiro yifuzaga ko bagera. abayobozi b'amadini, abanyamakuru, tubaye intangarugero tugakoresha ururimi rw'ikinyarwanda neza, tugakoresha amabwiriza y'imyandikire y'ikinyarwanda, twaba urugero rwiza bigatuma dutoza abatuyoboka gukoresha ururimi rw'ikinyarwanda neza. ukoze hasi unyibutsa gutora ibuye, reka mwibarize wowe mubyeyi, nibyo koko nigishijwe kukubaha, ariko se ngira impumbu nkahungetwa, nkahungabanya umubiri wose iyo utanoza ikinyarwanda kinoze, ukantuma kwa mujomba aho kuntuma kwa marume, ukantuma kwa shangazi aho kuntuma kwa masenge. bityo nzaba inzirakarengane yo kutamenya gukoresha ikinyarwanda kinoze. nta sano nzaba mfitanye n'urwambyaye, nzaba ngifitanye n'amahanga, nzaba ndi uwo ntari we kandi nakagombye kuba uwo ndi we. ubumwe bwacu ntibuzandanga, ururimi rwacu ntiruzaduhuza, ubwo nzaba ndinde. subiza wowe mubyeyi, ni wowe ufite inshingano zo kugira ngo wawe. intego nyarwanda y'ururimi n'umuco n'itwemerere yakira icyifuzo cyacu, uwakongera amarushanwa mu bigo by'amashuri no kuvuga no kwandika ikinyarwanda kinoze, abana bakagera mu gihe cy'ubwangavu n'ubugimba ari abahanga bakoresha ikinyarwanda kinoze, nta bibanza yo gukomeza gukoresha ikinyarwanda kinoze.